Nyamuganza babisha kurya ndikonda iri cumu ritungura abafozi rususa nayifatiye kubanza ndisigira ibitenga ndi intwari y'inkotanyi. Ye bantu muri hano, ye bantu muri hano, mwumvo yo mugani. Nshuti mukunzi ukurikiye RTV ijwi ry'urugwiro rongeye kugusuhuza uherereye ahariho hose kuri isi, ndagira ngo mwikaze by'umwihariko. Ndi Andressa Kakubanga bw'ibyuma. Iyi ni RTV radio na televiziyo ivugira kuri murandasi ukanze wa@RTV.fr. wowe udukurikiye uherereye hose ndakwifuriza kugira urugwiro kandi ukomeze ugubwe neza. Tugiye mu gitaramo kandi inkera nawe uyigire ijambo, turaganira ku bintu bitandukanye. Ndifuza ko buri wese yaza kwibona muri inkera. Reka dutangire twumva gakeya iyi nanga kandi turakomeza kujyana nayo tugenda twumva ibyagiye bibaho hirya no hino ndetse hambere cyangwa se n'ubu. Ntujye kure rero, kandi icyo wumva udasobanukiye wandike ahagana hasi muri komenti, hanyuma tuze kurushaho gusangira ijambo. Umukobwa ndetse atazi n'ingeso zindi y'abafite, uwatanze kuzimenya nibwo yaje arababaza ati ninde wabarangiye uwo mukobwa mwasabye, utagira na kimwe yabazi gukora n'ubwitonzi bwose bw'umuco wa gikobwa akaba ari ntabwo arangwaho. Ako kabanga bibeye k'uwo mukobwa kugira ngo bagakurikize babyise urwangano rwo kwica ubwo bukwe bwe ngo akunda guhumirwe. Niyo mpamvu ubwo bukwe bwe babwihutanye n'ingoga bamuherekeza nijoro. Umukwe n'umukobwa ubwo babahuje ku gahato bombi ntawuzi undi. Kutamenyana byatumye bumva badashakana. Bageje iwabo nibwo amatiku atangiye bayoberanwa ku mvugo. Ubwumvikane burabura, ubworoherane burashira, ubuhemukirane burakabya. Bataramye beza, ngarutse nyuma y'iyi nanga gatoya yatubwiraga ibya Nyiragore na Mugoyi. Birasekeje cyane, ariko dukomeze tumve icyo inanga itubwira kandi dukomeze dutarame. Ndifuza ko byaza kutubera byiza kurutaho. Abantu bafite abo bashakanye badafitanye urugwiro reka mbakebure, ariko hari n'abarangira abandi bakabashyingirana bataziranye. Iterambere tugeze mu manza ritabishima cyane. Iyi nanga turakomeza tugenda tuyumva, nayo irimo ibitekerezo byatugirira akamaro kandi iturushaho no gutarama. Mbonera akanya nsuhuze abari mu majyaruguru ariko y'uburengerazuba bw'u Rwanda no gukomeza hirya yaho gato muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo no mu majyepfo y'igihugu cy'abaturanyi cya Uganda, Igisoro ndetse namwe muri Bunagana mutubwereka ko mudukurikiye. Reka tubifuriza kurushaho kugubwa neza. Iki gitaramo gikomeze kibere buri wese ukibonamo, kandi nanjye ndagira ngo mumfashe abankurikiye mu bingaragarize muri komenti. Abadukurikiye kuri radio cyangwa se kuri televiziyo mushobora namwe kutwandikira komenti live nonaha tukaziganiraho. Reka ndeke kubarambira, ndeke twongere twumve gatoya kuri iyi nanga, hanyuma nze mbagezaho icyo nshaka ko tuganiraho muri iki gitaramo. Aranuka mu nzara nk'uwashituye ijana, arasumba imisego nk'ushaka kuruka, arasuhuza umutima nk'uwakanzwe n'intare, aracubira ubuticura yo kwicwa n'icumu. Arakicwa n'icumu ry'Ivaruganda ryo kwa bene Cyaduka, baritere mu mpyiko rimutsinde mu mbuga ntacyo yaramaze. Nyamuhungu yumva uko yakomeje kumusebya, yumva arasubiwe nibwo aserutse aramubaza
Direka wagakobwa we kaka gakecuru kambaye agacirane kataziguye na hato uzashaka heheze rwikunda ku mikoni rwase mukota umukobwa ushira isoni ndamureba kanshisha n'ubushake bugashira bashishoje icyatu inkera iryohereye abantu mwese muri mu majyaruguru y'u Rwanda uko hakaba mu majyepfo ya mu majyepfo ya Uganda ndetse no mu burasirazuba bwa Kongo. Aho muri mwese nzi ko mushobora kumva ururimi turi kuvuga kandi ngiye kwerekeza amaso muri ako karere hino gato ariko mu gice cy'u Rwanda. Reka rero umugoyi twumwumve muri inanga na nyiragore we ariko ntabwo turambirana tureta twerekeza ku mvugo tugiye kuganiraho uyu munsi. Urugwiro rero rukomeza kukwira aho muri mwese. Arasubira kunsebya ndamusenda ku manywa avaho izo nako iwabo yabenkana masuka mbisubizi iwacu zazahinga itabi na nyina ribagare nawe aribunze nibwo abantu babuze batitonde mugoyi niba ari ntinyi yazanye tumujyane mu bacuzi bamucurireho amakara azakunda akanguke nyamukobwa arababaza ati yo ntinyi ntigeze nintamenya yanzanye gushaka akagasore kikuraga mu isoni icyo napfuye na mugoyi waruguyaguya warugumirwa ku buriri rwanzeye ingorore agira inka munane zaboze cyohera zibura gishokera tireka wa mukobwa we wimenyera izikenye ziba ziruta izinyazwe ushatse ko twubaka utuze dutura n'utetanze mu manyamanku watewe n'abazimu umukobwa aramubaza ati reka wagahungu we winguyaguye ubwo ntunguye ku nzoka ntiwe nkoye gitare cya rwagiteganya kidatubye umukamo kidatera umukamyi igihombajwe n'uwavuze ko ari ntinyi ntazanye ko ari ntinyi nazanye nteye intimba ku mutima aka gacira ntesheje akankura mu basore ngo zatahe busumba akazi nta mugabo nigeze niba ari ubwo busu ukazajyana imbabazi zirashize nubwo bukwano bwe bwarwaye nyamukuka ntabwo ari byo bitare nk'ibyo zatacaniye nari ndetse gato ngo tube twumva iyi nanga kandi ndizera ko yabanejeje. Uyu mwanya tugiye kuganira ku nkomoko y'imvugo ivuga ngo nyiramaguru yirukiye nyirumugisha. Reka rero nze mbacira umugani mbabimbuza umugano nuzavika ntarangiye azasanga ubukombe bw'umugani buziritse ku gisenge cy'inzu. Ubusa bwaritse ku manga umuyaga bwarurira uruvu ruravugiriza agaca karacuranga nyiramusambi isabagira inanga harabaye ntihakabe hapfuye imbwa n'imbeba hasigara inka n'ingoma. Muri aka kanya inkomoko y'imvugo ngo nyiramaguru yirukiye nyirumugisha niyo tugiye kuganiraho. Reka nitse gato hanyuma dukomeze. wahamuko wahoze utihaye abaguseka ngo ugayisha abasore ngaya amagorane y'umukobwa nyiragore washatse mugo yasanga hari ikigoryi nyamuganza babisha kurya ndikonda iri cumu ritungura abafozi rususa nayifatiye kubanza ndisigira ibitenga ndi intwari y'inkotanyi. Ye bantu muri hano ye bantu muri hano mwumva uyu mugani w'amagorwa ya mugoye ajya gushaka nyiragore
yari yarabyiye sati kureba nakuze munshakira umugore niwe mbaye umugabo ufite urwanjye ntahamo. Ndabasezeraniye yuko tutari buze kureka kumva iyi nanga ya Mugoyi, ariko turya tugenda tuyumvamo n'inyuma igenda idukirigita, ariko reka tujye imbere. Harabaye rero ntihakabe, kera habayeho. Nyiramaguru yirukiye Nyirumugisha. Uyu mugani baca cyangwa se iyi mvugo ivugwa iyo babonye umuntu wiremye b'amahate agahirimbana ndetse agakotana ubudahwema, ibintu byamara gutengamara hakagororerwa undi utararushye nkawe, nibwo bavuga ngo Nyiramaguru yirukiye Nyirumugisha. Iyi mvugo rero ikaba yarakomotse kuri Kibibi na Ruzigana, aba bakaba bari abagaragu ba Mukobanya. Harahinga mu mwaka w'1400 nk'uko nigeze kubikomazaho. Ku ngoma ya Cyilima Rugwe hadutse umugabo. Uwo mugabo akaba yari umugoyi witwaga Murinda. Agaba ingabo ze zitera u Rwanda, ubwo akaba yashakaga kurwigarurira. Anesha Kabagari n'Amarangara n'Induga, acumbika mu mizi ya Kabare munsi ya Kamonyi, atuma kuri Cyilima ati mumpe umukobwa wawe Nyabarondo n'inka yawe Munono n'ingoma yawe Kimumugizi, mubone gukiranuka nanjye. Rubanda rumaze kumva ubu butumwa beguka kuri Rugwe, asigara wenyine. Nibwo agiye kwihisha mu gisura cyari mu ibanga rya Kamonyi, akimaramo iminsi. Cyilima Rugwe amaze gusumbirizwa, atuma ku muhungu we Mukobanya wari Bumbogo bwa Mbirima, ati u Rwanda rwaratsinzwe sha, rwatsinzwe na Murinda w'umugoyi. Yanesheje Kabagari, Marangara, Nduga na Rukoma, none acumbitse mu mizi ya Kabare ku Kamonyi. Ati kandi yantumyeho amananiza, ambwira ngo mwoherereze inka yanjye Munono n'ingoma yanjye Kimumugizi n'umukobwa wanjye Nyabarondo. Ati none mbigenze nte? Reka rero nongere nditse gatoya, hanyuma mukanya dukomeze twumva uko byaje kugenda. Kumva Mugoyi na Nyiragore, iyi nanga yumvise ntuseke bakujyana mu baganga. Soni ntiyasubira gukoma. Nibwo umukobwa ahamagaye abyiye kwa sebukwe ati yemwe abo hepfo aha n'abo haruguru abo kwa sogokuru, ntimugire ngo ntidukoma ntacyo turakora, ntashatse nahebye. Nta muntu turi kumwe n'icyana magaje n'ikiga guteta n'icya nyirakuru. Bagitaka amasaro bagisubize mu nyana, bagisige mu bisage. Namuhaye igikoma ngo akomeze umutima, agakomeza ubwangushyi bwangirira icyo nabuze yo kabura uko yigira. Namuhaye inshyushyu ngo ashyuhe ashire imbeho, mbona ntacyo abiziho. Nsubiye inyuma gato aho twari tugeze, urumva ko icyo gihazi kihaye kwigabiza u Rwanda kigeza rwose naho gisumbiriza Rugwe. Rugwe nawe ati nabyaye umwana nubwo atari ahangaha, reka ndebe uburyo namutumaho aze andwaneho. Naho twari tugeze niho twari twasubikiye, reka rero dukomeze. Intumwa ya Rugwe iragenda ibwira Mukobanya ubutumwa. Mukobanya ariyumvira, asubiza iyo ntumwa ati genda umubwire uti tanga Nyabarondo n'umukobwa wawe, utange na Munono warayoroye, naho Kimumugizi si ubuteto, ati ahubwo izamuca mu mubyimba. Nuko intumwa ya Cyilima irahindukira imubwira ubutumwa bwa Mukobanya. Ikimara kugaruka i Bumbogo, Mukobanya abwira ingabo ze z'Abambogo ko ibwami bamerewe nabi, bahera ko bambuka Nyabarongo batabaye Cyilima Rugwe ku Kamonyi mu gisura yari yihishemo. Ubwo Murinda na Mukobanya bahuriye ikinyambi cya Rugarika, aha hirya abahazi
ubu ngubu hari icyapa cyo kurugarika. Mukobanya arahamutsinda. Ubwo rubanda rw'inkuruzuzu nabo bica Nkuba na Nyabakonjo mu Bwanacyambwe. Abo bavuye Bwanacyambwe bambukira ku cyambu cyo munsi ya Gihinga cyitwa Rutare, bateranira mu bitwa bya Kamonyi, barara bavuga amacumu. Ku wundi munsi barara inkera yo gutera Ubugoyi. Nibwo Kibibi yahize n'undi mugabo witwaga Ruzigana ati nitugera Ubugoyi tuzabatsinda, ariko umubisha wa mbere n'uwanjye. Nditsa gato ngaruke mbabwira uko byamaze kugenda. Ruzigana we yabivuzeho iki bamaze kumuhigira uwo muhigo. Mugoyi akomeze rero aturyohere muri iki gitaramo, kandi twerekeje Bugoyi ariko twerekeje mu gitero none. Mugoyi niba ari intinyi yazanye tumujyane mu bacuzi bamucurireho amakara azakunda akanguke. Nyamukobwa arababaza ati iyo ntinyi ntigeze nintamenya yanzanye gushaka aka gasore kikuraga mu isoni. Icyo napfuye na Mugoyi waruguyaguya warugumirwa ku buriri rwa Nzeye ingorore. Ubwo bari bamaze gutsinda Abagoyi bari bigabije u Rwanda, bakabona yuko batsindiye mu Rwanda, baravuze bati ntabwo twabirekera aha ngaha, reka natwe twisuganye tujyeyo, burya ngo na nyina wundi abyara umuhungu, tubereke ko natwe tutari cyoro. Nibwo rero batangiye kugira imigambi yo kuvuga bati mureke bwire ariko buke dutera Ubugoyi. Batangira guhiga, nuko inkera yabo yibera iyo ngiyo, bagambirira kujya gutera Abagoyi. Reka wumva uko byaje kugenda rero, kandi ntabwo byari byoroshye, burya nta rugamba rutabarwa. Kibibi amaze guhigira Ruzigana, Ruzigana ntabwo nawe yabirikiye aho ngaho. Ruzigana yagize ati urirarira rwose, ati nidutera Ubugoyi kuko ibyo uvuze tuzabatsinda ni koko, ariko ibyo ubeshye ni uko uvuze ko umubisha wa mbere ari uwawe, ati umubisha wa mbere ni uwanjye. Mukobanya agumya kumva imihigo yabo bombi, nawe ati Ubugoyi tuzabutsinda koko, ntaho wabishidikanya. Ati none rero wowe Kibibi nawe Ruzigana uzabanza kwica umubisha niwe nzabugabira. Nibwo bageze ingabo zijyana na Mukobanya. Yari akiri umututsi atarima, mbese yari ataraba umwami. Icyo gihe bivuze ko yari agishobora kwigira ku rugamba, ntabwo cyaziraga. Ingabo ziboneza iya Kibuye zambukira Ikirinda. Bageze ku rugabano rwa Bugoyi bahura n'Abagoyi. Kibibi abirohamo, yirukankana Umugoyi aramutota. Ruzigana agumana na Mukobanya. Ubwo Kibibi yica wa mubisha yatose, mbese yatoteje, yakomeje gukurikira. Abagoyi bararakara, bakubita Abanyarwanda inshuro. Mukobanya aratsikira, mbese ubwo arateguza, baramufashe. Umugoyi agiye kumutera, Ruzigana amurasa inkumbi, amutsinda imbere ye, amutsinze imbere ya Mukobanya. Ariko Kibibi yari yishe kare, mbese niwe wari wabanje kwica. Nuko Ubugoyi buratsindwa, bafata umuhungu wa Murinda witwaga Rushema, bamuzanira Mukobanya aramutanga. Bwije barara inkera y'imihigo. Kibibi ati ibanze n'iryanjye mu Bugoyi. Abahungu bose bati ntabeshye, ibanze n'irye, niwe waroboye Umugoyi hagati y'ingamba zombi. Amwirukankana tureba, amutsinda mu rugamba. Mukobanya aranga ati banze n'irya Ruzigana warashe Umugoyi wa mbere inkumbi. Ati Ubugoyi nubwe. Abahungu barumirwa. Ntabwo nasimbuka ahantu ntakomeje kuri uyu muhungu wa Murinda. Uyu muhungu Rushema yaguye mu byo atazi, yazize ibyo se yarakoze, nuko baramutanga arapfa. Ariko se yari yigabije u Rwanda, nawe biza kumugiraho ingaruka. Gusa icyaha ni gatozi, uru rugwiro hano rwaba rubaye rukeye. Nuko rero nibwo Kibibi bamwise Nyiramaguru,
kuko yirukankanye umugoyi akamwica mbere, akaba ari we wishe umugoyi bwa mbere, ariko ubugoyi bakabuha Ruzigana wishe nyuma kandi aribyo bari bahigiye. Ubwo rero Kibibi yirukiye Ruzigana wagabanye ubugoyi. Kwirukira Nyirumugisha ni bigaragaza ko uba wagize ibyo ukora bigahabwa abandi, ni ukuruhira abandi mu buryo bwumvikana. Ngayo nguko rero iyi mvugo sinjye hahera ababigabije u Rwanda bikabakoraho, burya ngo ruratera ntiruterwa. Nyiramaguru yirukiye Nyirumugisha. Iyi ni IRTV radiyo na televiziyo ijwi ry'urugwiro, sauti ya Kirafiki. Turi mu kiganiro cy'igitaramo nyarwanda, kandi ndakomeza ndeke y'inanga ya Mugoyi dukomeze kuyumva. Ndabashimira rero mwe mwese mwari munkurikiye, kandi mukomeze mukurikire gahunda za radiyo na televiziyo IRTV ijwi ry'urugwiro. Naho ubutaha, kandi ndabararika abumvise amagambo akomeye muyandika hagana hasi muri komenti tuyaganireho, haba kuri televiziyo iri kuri YouTube cyangwa se kuri radiyo, byose mubona munyuze kuri /IRTV ijwi ry'urugwiro. Naho ubutaha, Imana irarane namwe. Reka mbarekere inanga ikomeze ibahe inyigisho zitandukanye, dore ko twagiye tuyivugiramo hano. Nyereke tuyumve yose. Murakoze cyane, murakagire urugwiro, murakagire Imana, murakagire abana, mugire ibintu nabo kubiha. Ubuhemukirane burakabya. Aho kugira ngo buzure baseke basangire basabane by'abasore basebanya nta soni. Nyamuhungu yumva uwo mugeni uko avuga, yumva akozwe n'isoni ntiyasubira gukoma. Nibwo umukobwa ahamagaye abyiye kwa sebukwe ati yemwe bo hepfo aha n'abo haruguru abo kwa sogokuru, ntimugire ngo ntidukoma ntacyo turakora, ntashatse nahebye. Nta muntu turi kumwe n'icyana magaje n'ikiga guteta n'icya nyirakuru. Bagitaka amasaro bagisubize mu nyana, bagisige mu bisage. Namuhaye igikoma ngo akomeze umutima, agakomeza ubwangushyi bwangirira icyo nabuze yo kabura uko yigira. Namuhaye inshyushyu ngo ashyuhe ashire imbeho, mbona ntacyo abiziho. Namuhaye amavuruge ngo avugurure ibyavuzwe, akavunika inkonokono nk'uwariye inkenekene. Aranuka mu nzara nk'uwashituye ijana, arasumba imisego nk'ushaka kuruka, arasuhuza umutima nk'uwakanzwe n'intare. Aracubira ubuticura yo kwicwa n'icumu. Arakicwa n'icumu ry'irivaruganda ryo kwa bene Cyaduka, baritere mu mpyiko rimutsinde mu mbuga, ntacyo yari amaze. Nyamuhungu yumva uko yakomeje kumusebya, yumva arasubiwe, nibwo aserutse aramubaza, reka wa gakobwa we kaka gakecuru kambaye agacirane kataziguye na hato, uzashaka heheze rwikunda ku mikoni rwa Semukota. Umukobwa ushira isoni ndamureba kanshisha, n'ubushake bugashira. Bashishoje icyatumye barara baturamye, butangaza ntagatotsi. Mu gitondo kare kare ni nabwo urungano rw'abahungu rwazaga, bazindutse bazanywe no gusura uwo musore ngo barore uko byifashe. Bashuhuje mugoye ati je nta mibereho, data n'umuranga ibyo bankoreye byankoze.
umugeni waje aha ntimugire ngo ni ishyari ni ishyano nagushije aravugana nk'uwavumwa agasakuza nk'uwasaze arasubira kunsebya ndamusenda ku manywa avaho izo nako iwabo yabenka n'amasuka mbisubiza iwacu zazahinga itabi na nyina ribagare nawe aribunze nibwo abantu babuze batitonde mugoyi niba ari intinyi yazanye tumujyane mu bacuzi bamucurireho amakara azakunda akanguke nyamukobwa arababaza ati iyo ntinyi ntigeze nintamenya yanzanye gushaka akagasore kikuraga mu isoni icyo napfuye na mugoyi waruguyaguya warugumirwa ku buriri rwanzeye ingorore agira inka munani zaboze cyohera zibura gishokera tireka wa mukobwa we wimenyera izikenye ziba ziruta izinyazwe ushatse ko twubaka utuze dutura n'utitanze mu manyamanku watewe n'abazimu umukobwa aramubaza ati reka wagahungu we winguyaguye ubwo ntunguye ku nzoka ntiwe nkoye gitare cya rwagiteganya kidatubye umukamo kidatera umukamyi igihombajwe n'uwavuze ko ari intinyi ntazanye ko ari intinyi nazanye nteye intimba ku mutima aka gacira ntesheje akankura mu basore ngo zatahe busumba akazi nta mugabo nigeze niba ari ubwo buso ukazajyana imbabazi zirashize n'ubwo bukwano bwe bwarwaye nyamukuka ntabwo ari byo bitare nk'ibyo zatacaniye nzigire ibumbogo kwa bene marume kwa ngenzi y'amacumu kwa cyuma cy'umuhama mbe wagahungu we iyo bavuga ryahama bavuga ryahama bageza mu gicuko bagacuza ibihubi nk'ingoma zibambuye mugoyi yanze ko amuhiga ati mfite gitare nzayitanga njye kuyikundi mukobwa uzi gukora mu bikombe bya ndaba umukobwa aramubaza ati ubu rero mugoyi kunyonona nkiri muto ubu nyanza utiretse uzashaka hehe kuba ibyawe byamenwe niba ari ubugome cyangwa se ubugoryi usanze ntakumezeho ntiwagombye kwikoza mu cyebo k'amahore wahamuko wahoze utihaye abaguseka ngo ugayisha abasore ngaya amagorane y'umukobwa nyiragore washatse mugo yasanga hari ikigoryi